wavuye ku kazi se, urumva urushe, urashaka kuruhura ubwonko, fata agatebe wicare, shira ekuteri yawe mu matwi, cyangwa shira abana ku ruhande. Nimba udafite imyaka 18, niwegere iyi nkuru. Inkuru yacu uyu munsi tuyitangiranye n'umusaza witwa Rudolphe. Rudolphe yatwaraga taxi voiture. Itangiye ahagaze hafi ya taxi ye, ariko ari kwirebera abakobwa beza, ari kureba umukobwa mwiza ari mu idirisha, barimo kuvugana, baseka, bishima, bigaragara ko baziranye cyane. Nyuma yaho tubona undi mugabo witwa André ari kumwe na Rudolphe. Uyu André numukwe wa Rudolphe. Rudolphe amubereye sebukwe. Hano André arimo bari kugenda mu modoka, ari kumubwira ibyo byana akomeza kurya byaba byiza ko abareka. Bigaragara ko ari kugira inama sebukwe we areke izo ngeso ze zo kugenda gushaka abana batoya akasambana nabo. Ahubwo sebukwe akomeza kumubwira, wa muhungu we muto itonde, nitugera mu rugo bakakubwira aho twari turi ubeshye, bataza kunkeka ko mvuye kandi mu babakobwa banjye. Bageze mu rugo, Alice ariwe umugore wa André yarakaye, agaragara ko atameze neza, atishimiye ko umugabo we yagiye kare kandi akagaruka atinze. Ariko Rudolphe we yibera aho ngaho nta kintu bimubwiye, yimereye neza, yishima, nta kibazo yifitiye. Martha ariwe umugore wa Rudolphe, mama umugore wa André, abona umugabo we aje atangira kumubaza aho yarari ko batinze. Atajuyaje, Rudolphe abesha umugore we ariko abishiramo urwenya, amubwira ko jyewe rwose mvuye kwirebera utwana duto kugira ngo dusambane. Ngufite abakobwa bato beza cyane, bankunda cyane. André n'umugore we baramureba baratangara cyane ibintu ari kuvuga. Ariko Martha ahita afata intoki z'umugabo we arazereka umwana we muto, yerekana intoki z'umugabo we aravuga ngo arabeshya, reba intoki ze imyanda zifite, avuye gukina biyare, bari kubeshya. Iryo joro bari barimo kwizihiza isabukuru ry'umwana wa André. Ariko uko bimeze kose, umugore wa André ntago yigeze abashira amakenga, ubona ko adafite ibyishimo, adashaka ko umugabo we amukoraho. Ariko ku rundi ruhande, Martha na Rudolphe umugabo we bo bamaze kurangiza ibyo birori, bahita batwereka ukuntu bari mu cyumba barimo kwikorera bwombo bwombo. André ari kubareba mu idirishya, ari kwibaza uyu musaza n'umukecuru izo mbaraga baba bazikura hehe, bari gukora imibonano basimbuka basakuza bishimye cyane. Yahise ajya muri dushe asanga umugore we Alice, atangira kumubwira ariko papa wawe na mama wawe izo mbaraga bazikura hehe zo gusakuza kuriya no gukora imibonano basimbuka kuriya, biba byagenze gute? Umugore we Alice aramushubije atajuyaje, aramubwira ibyo nibyo bita urukundo. Alice n'umugabo we nabo kubera ibyo ngibyo bari bamaze kubona, bahise nabo biyumva imibiri ishyushye, bahita bahatwika, nabo bahita bakora sex iryo joro. Alice yifuzaga ko bahora basambana n'umugabo we kuko yashakaga ko yongera kubyara, ngo bari bamaze igihe batabona umwana. Rero igihe cyose babaga basambana, Alice yabaga afite utugofero tw'umwana mu ntoki, yifuza ko yasama bakabona undi mwana. Ku munsi ukurikira, André ari kumwe na Rudolphe atangira kumubaza ni gute ubigenza kugira ngo ukomeze wishimana n'uwo mugore wawe w'umukecuru umaranye nawe iminsi n'imyaka myinshi mubonana ubusa, ariko mugakomeza muhora mwishimana, mugakorana imibonano mwishimye gutyo n'imbaraga nyinshi, mubigenza gute?
Rudolf atarebye ku ruhande atanatekereje kabiri yahise abwira umukwe we ko we yasambanye n'abakobwa benshi kandi umukobwa wese basambanye nawe ahita amubika mu mutwe nk'ifoto ku buryo iyo ari kuryamana n'umugore we ahita aba atekereza ya mafoto ari mu mutwe we nk'aho ari ba bakobwa arimo kubikorana bigatuma ahora afite izo mbaraga agashimisha umugore we birenze ngo jye biriya bikomeza bima apeti nka bigatuma shimisha umugore wanjye cyane. Ku rundi ruhande, Andrew ari kumwe n'umugore we mu karestora kabo bashinze, ariko Andrew aba ashaka kuba umutetsi, gusa umugore we nago aba yemeye impano umugabo we afite, akahora amukinege amubwira ko biriya babirekere abantu babyigiye babizi. Umunsi umwe Andrew ajya gukina biyare hamwe na Rudolf. Bari aho ngaho bari gukina bahita babona agakobwa keza karinjiye kiyambitse mu buryo mukunda kwita ubungubu iri sexy ari kuza abagana. Ariko mu by'ukuri uwo ni umukobwa mu bamwe mu bakobwa Rudolf ajya aryamana nabo. Uyu mukobwa yitwa Sara. Haraza barasuhuzanya bwose biciye akanya gato Sara ajya gushaka icyo kunywa ariko ari kugenda mu buryo bwo kubakurura kandi abishaka. Baraganiriye bakina biyare Rudolf arimo kwigisha Sara ukuntu bakina biyare ariko ari kumwigisha mu buryo butangaje cyane. Haciye akanya Sara ahita akuramo ikariso yari yambaye kugira ngo ayizirikishe imisatsi. Akomeza arakina ari kubahenera aho bicaye bumiwe batwawe ari kubarangaza bikaze cyane. Andrew aba yumiwe n'ibintu sebukwe we abakora n'abakobwa abamuzanira ukuntu bateye. Bigeze igihe barataha imbeho ari nyinshi Rudolf ahita yambura ikoti cya Andrew ahita yambika umukobwa Sara. Ako kanya Rudolf ahita yisabira Sara ko batahana bakaryamana iri joro. Umukobwa nawe nakuzuyaza aremera maze binjira mu ya taxi ya Rudolf baragenda basiga cya Andrew cyonyine muri iyo mbeho aho ngaho. Andrew yari irutse mu ya mvura agera mu rugo yanyagiwe asanga umugore we. Ahita yirukira muri dushe aroga afata isume arihanagura afata n'akantu kapima umuriro agashira mu kanwa. Maze umugore we aramubwiye uribeshye cyane kariya kantu ufashe ntago ariko gupima umuriro ahubwo niko gupima inda napimye ko nasamye nsanga ntago nasamye. Alice ahita abwira Andrew ngo nagiye jye kwa muganga nsanga nta kibazo mfite. Muganga arambwira ahubwo wowe ushobora kuba ari we ufite ikibazo ariyo mpamvu tutarimo kubona umwana. Gitondo kare bahise basubirana kwa muganga kugira ngo barebe ikibazo nimba ari Andrew ari we ugifite. Bageze kuri reception umureceptioniste ahita ababwira ko batinze kandi basigaranye iminota 10 gusa kugira ngo gahunda zirangire. Umugore ahita abwira umureceptioniste nta birenze iminota 10 ni myinshi ku mugabo wanje arahita abirangiza kuko bashakaga amasohoro y'umugabo kugira ngo bajye gupima muri laboratoire barebe ko ari we ufite ikibazo. Bamuha agakombe bamuha icyumba ajyamo. Muri icyo cyumba hari harimo gusa ibishushanyo by'abana maze Andrew atangira kwibaza ukuntu aza kushaka ubushake kugira ngo abone ibyo abaganga bashaka bikamucyanga mu cyumba cyuzuyemo gusa ibifoto by'abana. Ako kanya yahise atekereza igitekerezo cya sebukwe atangira gutekereza wa mukobwa bari kumwe muri bare barimo kwicara arimo gushaka ko baryamana wenda kugira ngo azane sentiment noneho abone ibyo abaganga bari kumusaba.
atangira kwimagina bari kumwe na Sara arimo kumwikubaho ku buryo bwo kumushaka no kumushotora kugira ngo abashe kubona sentiment. Ubushuhe butangiye kumuzamuka mu mubiri akiri muri zo gahunda ze, umugore araza gukomanga ku kiriya cyumba aza kumurogoya amuvana muri mudu. Kurangiza biramunanira ahita asohoka amuha ka gakombe kari empty. Bahise bahava kwa muganga na kintu bakoze. Ku rundi ruhande mu kaka restora kabo, Andrew ariwe ari gukora uwo munsi aho ngaho. Sara aitaza muri yo restaurant yabo. Andrew yagize ngo uwo mukobwa aje kureba Rudolf, aramubwira ko adahari. Hanyuma umukobwa aramubwira ariko nshaka nicyo kurya. Andrew aramubaza icyarya, aramubwira ntungura wowe. Andrew uwo munsi afata icyemezo cyo kubwira umutetsi ko yakwitahira akabyikorera, maze amutegurira umukobwa ifunguro abiha umukobwa Sara. Sara atangira kurya. Sara atangira kumubwira ko yaramuzaniye ikoti yamutije nijoro. Ariko mu buryo butunguranye umukobwa ahita amubwira ko iryo koti ariko naryibagiriwe mu rugo, waza tukajyana mu rugo ukarifata. Andrew arumerwa, ariko bahita batwereka mu gitondo bariya bantu babiri baryamanye. Sara atangira kubwira Andrew ko ngo jyewe nkunda abagabo bagira isoni cyane, ko kuko iyo bageze mu buriri aribo bakora ibitangaza. Andrew arataha yaraye hanze, aza ari kubesha umugore ko yararanye n'inshuti ze barimo kunywa inzoga ijoro ryose. Akijya muri dushe umugore we yegera imyenda ye yumva ariho indi parfum idasanzwe mururi ya rugo, ahita atangira gusaka mu mifuka akuramo ikariso y'umukobwa. Alice ajya gusanga Andrew muri dushe ari koga, afite umukasi mu ntoki na yakariso, aramubwira sobanura iby'iyi kariso vuba bitaraba bibi. N'ubwoba bwinshi ari kubona wa mukasi, ahita abwira umugore we ngo iyo kariso ni iy'umukobwa papa wa ya bakundana na papa wawe. Bituma wa musaza umugore we amwirukana mu nzu, na Alice akanga ko aza mu nzu yabo. Iryo joro Rudolf ajya kurara muri garage hanze, atangira gutonganya umukwe we ngo wowe unyikiye imyaka 35 yose nafatwa, ari wowe uje kubishyira hanze. Ariko ku rundi ruhande mama wa Alice ariwe umugore wa Rudolf aza ari kuzana imyenda n'imiti y'umugabo we kwa Alice, kuko azi yuko aza kuzaho ngaho, ari no kumusobanurira ukuntu iyo miti agomba kuyifata kugira ngo ataza guhura n'ikibazo. Alice aratungurwa cyane n'uburyo uyu mama we akomeza gukunda umugabo we kandi yamenye ko yamuciye inyuma. Mama we aramubwira ibyo bintu byose uri kuvuga ndabizi, maze imyaka myinshi cyane nzi yuko papa wawe anci inyuma, ndanabizi ko afite n'amafoto y'abo bakobwa ajya asambana nabo. Ariko ibyo byose mba mbyihanganira kugira ngo umuryango wacu udacikamo ibice. Ugomba kumenya kurinda umuryango wawe. Amubwira kandi ko iyo Rudolf yazaga avuye kuryamana na bakobwa be ngo yazaga yishimye cyane, akamwohereza nawe impano zitandukanye cyane, kandi bigatuma ko iyo baryamana agakoresha nawe imbaraga nyinshi ku buryo nawe akishima cyane. Bishatse kuvuga ko mu busambanyi bwa Rudolf na Martha umugore we nawe ngo yabyungukiragamo. Bukeye Rudolf ajya kureba Sara amubwira ko agiye kumuzanira ya kariso ye yibagiriwe mu ikoti ya Andre. Nk'ibisanzwe uyu mugabo iyo umugore we yabaga ababaye yajyaga kumugurira impano, yagiye mu iduka ajya kumugurira isakoshi y'abagore ihenze cyane.
Marta yakiriye ya sakoshi arishima cyane ku buryo uwo munsi yahise ayisohokana asohotse ajya gutembera yajyanye afite iyo bage ye mu ntoki. Ariko ari kugenda disi abajura bari kuri moto bahita bayimucapura ariruka ari gukomeza abakurikirana kugira ngo yisubize isakoshi ye. Ariko bari abajura bamaze gukuramo ibyo bashakaga ari byo mafaranga bahise bayijugunya hasi. Marta nawe aragenda arayifata arongera arayihanagura ayikubita urutugu arakomeza. Akomeje gato mu kugera imbere imodoka ihita imusekura ahita apfira aho ngaho. Ku rundi ruhande umugabo we ari mu rugo arimo kumutegurira umugore we surprise nagaruka hashye atera uturabyo ku gitanda akomeza ahantu hose mu cyumba no muri koridoro hose ngo agiye kumukorera uyu munsi surprise kandi uyu munsi nagaruka habe show mu rugo. Ari muri ibyo ngibyo ku rugi barakomanga gifungura asanga ari umupolisi uje kumumenyesha ko umugore we yapfuye na aksida y'imodoka. Nyuma y'urupfu rw'umugore we Rudolf yaje kugira ikintu kimeze nka depression atangira kwanga ibyo yakundaga ku buryo babakobwa be yasambanaga nabo batangiye noneho kumufaringa cyangwa kubimuha ku buntu ariko akabyanga. Yaje kuganira n'umukobwa we, umukobwa we aramubwira ko mama we yarabizi ibintu bye byose ukuntu yahoraga amuci inyuma ngo ariko nyuma y'ibyo byose yabikoraga yamuhaye imbabazi nago yagumanye n'inzika ku mutima. Andrew we ku rundi ruhande yakomeje umubano we na Sara buri gihe akajya kuryamana na Sara akabesha umugore we ko agiye gukina tennis mu rugo naho ariko Alice umugore we nawe ari kumugaragariza ko ashaka ko baryamana ariko intego ya Alice ni ugushaka ukuntu abona zananga kwa muganga bamutumye cyangwa amasohoro y'umugabo we kugira ngo ayajyane kwa muganga bamupime. Alice ntago arava ku izima ashaka kumenya ko umugabo we ni ufite ikibazo cyangwa. Nyuma yo kuzijyana kwa muganga, muganga yaje kumupima hanyuma aza kubwira umugore we ko umugabo we n'umutaraga ni muzima nta kibazo na kimwe afite. Alice arumirwa. Ku rundi ruhande morale ye yakomeje kuzamuka ibyishimo biba bimugaragaraho confidence zo gukomeza guteka zikaba nyinshi ari uko anakomeza kuryamana cyangwa gusambana na Sara. Sara akomeza kuba mu bitekerezo bye agahorana na morale. Yaje no kugura akamodoka ku buryo iyo atagiye kwa Sara basambaniraga mu kakamodoka. Morale yarazamutse ku buryo yafashe umutetsi amuhindura umuweta cyangwa umuserver we akomeza kuba umutetsi. Umunsi umwe ari guteka mu gikoni we mu guteka kwe arimo gutekereza ukuntu ari kumwe na Sara ari gufata amabere ya Sara ubushyuhe bukazamuka ahita afata umugore we aramuzamura ku meza yo mu gikoni batangira gusambanira ariya mu gikoni n'umugore we. Alice aratungurwa cyane n'ibyo byishimo umugabo we ari kumuha n'imbaraga nyinshi wenda akagira ngo nuko amaze iminsi ari gukina tennis. Rudolf mu kugenzura abona umukobwa we asigaye yishima cyane muri iyi minsi kihita gitekereza ko cya Andrew cyafashe ya formule ye yamuhaye asigaye agenda akaryamana n'abakobwa nyuma akaza agashimisha umugore we cyane. Bari mu rugo Rudolf atangira kugira inama Andre ko yahagarika ibyo bintu arimo byo kugenda akaryamana n'abandi bakobwa. Amubwira ko Alice nabwo akina ntago ateye nka mama we. Amubwira naramuka abimenye azaguca ibyo navuze akabikugaburira kuko nta mikino Alice agira. Ariko cya Andrew ntago
kibyumva kuko cyari kimaze gutwarwa neza neza na Sara. Nimugoroba Sara akaza kwa Andrew akahagarara hanze akamuhamagara manuka ari surprise ngufitiye. Andrew akamanuka akasanga Sara hasi. Sara agashakako bakorana imibonano aho ngaho ariko ubona ko Andre afite ubwoba. Sara ari kumwereka utwenda yamuguriye twiza turi sexy kugira ngo dukomeze tumukurure ariko bigaragara ko Andrew afite ubwoba kuko ari ku rugo rwiwe. Ako kenda Sara yari yambaye Andrew yigeze kandi no kukagurira umugore we Alice ariko nakiyumva ku mugore na asiga abona umugore we ko atari sexy ari kubona Sara ari we ari sexy kuruta umugore we ntago biri kumukurura. Ariko mu buryo butunguranye kundi munsi Andrew ari muri restaurant abona umugore we ari kumwe na Sara bari kuganira agira ubwoba bwinshi cyane ariruka afata ibintu byose bishobora gukata umuntu atangira kubihisha. Gifite ubwoba bwinshi Alice aramwegera atangira kumubwira ko uriya mukobwa yaje gusaba akazi ko kuba umuserver muri restaurant yacu kandi nabimwemereye. Alice abwira Andrew ko guha uyu mukobwa uri sexy gutya akazi muri restaurant yacu bizatuma tubona abakiriya benshi cyane. Andrew yarumiwe cyane noneho birengejeho Alice yaje guha uriya mukobwa Sara akazi ko gutangira kwita kuri papa we ushaje. Rimwe abona ko Alice adahari ajya mu rugo rwa Rudolph kugira ngo ahureho na Sara aje kumwiyanangiriza amubaze impamvu ari gushaka kubiyegereza cyane agashaka no kuza kuba aho ngaho mu rugo rwabo. Yasanzemo Sara, Sara atangira kumubwira ko amukunda cyane ariyo mpamvu yaje aho ngaho. Nashaka kumurekura nasha arashaka kuba gusa ari hafi ye buri gihe. Noneho kugira ngo babikore atangira kumutera ubwoba ari gufungura amadirisha agenda yifungurisha ahantu abantu bashobora kumubona nakomeza kuhagarara bituma Andrew ajya hasi kugira ngo batamubona. Abonye agiye hasi nawe atangira kwiyambura. Ku rundi ruhande hirya Alice afungura na amadirisha ari kureba aho ngaho mu nzu ya papa we abona Alice arimo kuryamana n'umuntu ariko agakeka ko bari kuryamana na papa we kandi atazi ko ari umugabo we urimo hariya. Alice kubera ibyo bintu yararimo kureba bimutera ubushuhe cyane atangira kuhamagara umugabo we ari kumubwira ngo uyu munsi mugabo mwiza utahe kare kandi cya Rudolph kirimo kumwitaba ki aricyo kirimo gusambana n'uwo mugore ariko kiramubeshya ko ahantu ari ntago yabasha gutaha kubera urubura rwinshi. Iryo joro ryose bigumanira na Sara barimo gusambana gusa. Ku rundi ruhande Rudolph mu gitondo yigira kumva y'umugore we Martha agiye gushiraho urundi rurabyo. Ahageze asanga hariho ururabyo rw'umuhondo kandi atigeze ajyanaho ururabyo rw'umuhondo atangira kwibaza byinshi. Ageze mu rugo asanga no mu rugo iwe harimo ibishushanyo by'izo ndabyo z'umuhondo atigeze yitaho kubireba. Kuva uwo munsi atangira kuba ari hafi yiyumva ayirebera kure kugira ngo azabone umuntu ujya uzana izo ndabyo z'umuhondo. Umunsi umwe aza kubona umugabo ufite abana n'ubumuga bwo kutabona ari kuza agana kuri iyo mva y'umugore we. Aramwegera aramubaza uwo ari we umugabo utareba atangira kumubwira icyo aje gukora ariya ko aje kureba aje kwibuka umukunzi we ushinguye ariya niuza ajya muzanira indabyo z'umuhondo. Ahita amenya ko kumbe n'umugore we nawe yajyaga amuca inyuma. Iyi famiye ntago yari yoroshe haba umugabo haba umugore bose bagiraga umuntu wo ku ruhande kugira ngo bishimishe. Umunsi umwe Alice agiye kwanura imyenda ye aburirayo na Sara nawe ari kwanura. Mu buryo butangaje ahita abona Sara ari kwanura umwenda usa neza neza na wa mwenda nawe umugabo we yamuguriye atangira kugira amakenga.
kuva uwo munsi atangira kuneka Andrew ahantu hose ari kugenda areba ko yababona cyangwa abasangana na Sara. Kumbe nawe aho ngaho batwereka ko wa muserver wa Jose ari umutetsi wabo bajya baryamana na Sara. Kumbe nawe afite umuntu we inyuma bajya bishimana bagasambana bakishimisha. Yaje kumuneka amukurikirana kugeza igihe yaje kubona agapapuro Andrew yanditseho randevu ya restaurant agomba guhuriraho n'umuntu. Uwo mugoroba Rudolf ari gutwara taxi ye ahita abona cya Andrew kije muri restaurant ihenze. Yari yagiye muri iyo restaurant kugira ngo bahure na Sara ajye kumusaba ko barekera kamusaba imbabazi kugira ngo barekera ibyo bintu byo kubonana kuko atifuza gukomeza kubabaza umugore we. Sara ntiyigeze yishimira icyifuzo cya Andrew yafashe ngo bareke uwo mubano wabo wo gusambana bari bafitanye. Noneho arababara ashaka kwihinura kuri Andrew. Atangira gukora komande cyangwa kuodaringa ibintu bihenze cyane. Ako kanya ahita abona Alice aje muri iyo restaurant. Amuhamagara mu ijwi rinini cyane amubwira ngo zamuka hano tuganire. Andrew yahise yumva ubwoba cyane ahita yihisha munsi ya meza. Alice arazamuka asanga Sara yicaye hariya wenyine aramubaza ko uri wenyine hano. Aramubwira ngo ndimo gutegereza boyfriend wanjye. Hagati aho Andrew yibereye munsi ya meza ari kureba ari hagati y'amaguru yabo bombi ari kubareba. Arahungaho munsi ya meza yabashije kumva Sara avuga ko atwite niyo mpamvu adashaka kunywa divayi. Arumirwa ariko yumvamo ubwoba. Andrew yaje kubona umuserver ufite akantu ari gusunika kafite amapine ahita acika agenda yihisha nyuma yako kantu. Ariko Alice yakomeze gushaka kumenya se w'umwana w'inda ya Sara. Akomeza kumubaza kugira ngo amenye. Sara agiye kuvuga ngo abibwire Alice, ako kanya amatara yo muri iyo restaurant ahita azima, ahita haza abantu bafite gato bari kuza baririmba aho ngaho, batangira kwirebera abo bantu. Kumbe cyari cya Rudolf cyari cyateguye ibyo bintu byose by'amagato kugira ngo yice umugambi wa Sara wo gushaka gusebya no kwica umubano wa Andrew n'umugore we. Rudolf ahitaza afata Sandra ahitabwira Alice ngo burya bwose uyu mukobwa nge nawe turakundana. Alice arataha. Atashe mu rugo rwe ageze mu nzu asanga inzu yose iri kugenda iriho amabuji igenda izamuka iri kumwereka inzira agomba gucamo. Azamutse kugeza hejuru asanga Andrew amutegereje aramubwira ko iyi ni surprise y'urukundo yamukoreye kugira ngo amwereke ko amukunda cyane. Alice yahise yishima cyane mu byishimo byinshi ahita amubwira ko atwite. Andrew arikangamo ukuntu yateye abagore babiri bose inda. Amezi arahita batwereka abagore bose babiri baratwite. Cya Andrew nacyo kicaye kiri kureba amafoto ya ekografi kishimira Rudolf amubwira ngo waramfashije cyane warakoze. Rudolf aramuseka cyane aramubwira ariko ubu se wa mwana w'umuhungu we uzi gute ko umwana Sara atwite ari uwawe? Iyi nkuru yacu tuyivanye muri filme yitwa Man in Hope. Iyi filme yasohotse mu 2011. Komeza ukurikirane inkuru zacu kuri Kigali Line Update. Hari n'izindi ziraho ngaho, zirebe zose ufite umwanya zikumara irungu. Inkuru zacu nakagaruka.